Ndabasuhuje bakozi b'Imana bari ku rubuga rw'amasomo ya Bibiliya. Nongeye kandi kugaruka umunsi wa kabiri kugira ngo tuganire ijambo ry'Imana hejuru yo gukura mu mwuka. Dusome ijambo ry'Imana mu rwandiko rwa kabiri rwa Petero igice cya gatatu, turasoma ku murongo wa 18. Ahubwo mukurire mu buntu bw'Imana no kumenya Yesu Kristo umwami wacu n'umukiza. Icyubahiro kibe icye none n'iteka ryose. Amen. Tugiye kuganira kandi ku isomo hejuru yo gukura mu mwuka. Turavuga ibintu bitatu uyu munsi. Turavuga hejuru icyo Bibiliya ivuga hejuru yo gukura mu mwuka, tuvuge n'icyo umuntu yakora ubwe, uruhare rw'umukristo cyangwa uruhare rw'umuntu uwo ari we wese, ibyo nawe asabwa gukora kugira ngo akure mu mwuka. Twongere tuvuge ibigaragaza umuntu wakuze mu mwuka. Iyo urebye muri Bibiliya ijambo gukura mu mwuka mu isezerano rishya, ni ijambo rivuga mu Kigiriki auxano. Auxano bivuga kwiyongera, kwaguka, kugwira, ariko cyane mu by'Imana bivuga kugwira mu bugingo bw'imbere, mu buzima bw'imbere, mu kwaguka ukiyongera mu buzima bw'imbere bw'umwuka bw'umukristo. Iyo bavuga ngo mukure mu mwuka, iyo Bibiliya ivuga ngo dukure mu mwuka, ibivuga umuntu w'imbere, kwaguka k'umuntu w'imbere arushaho gusa na Kristo nk'uko twabivuze ejo, ndetse no kugira imyumvire cyane. Gukura mu mwuka bijyanye no kwaguka mu mitekerereze no mu myumvire y'umuntu w'imbere, akagira ukundi abona isi, akagira ukundi yumva asobanukirwa Imana ndetse n'ibireba Imana. Uyu munsi rero turareba ibyanditswe bitandukanye bitubwira hejuru yo gukura. Iyo dushingiye kuri iki cyanditswe twasomye, uhereye ku 17 aravuga ngo nuko rero bakundwa, ubwo muburiwe hakiri kare, mwirinde mutayobya n'uburiganya bw'abanyabyaha, mukareka gushikama ubwana, ahubwo mukurire mu buntu bw'Imana. Hano Bibiliya ivuze ko umuntu akurira mu bintu bibiri: gukurira mu buntu bw'Imana, gusobanukirwa ubuntu bw'Imana, ubuntu bw'Imana kwaguka muri wewe ukabumenya bwimbitse. Ubwo Pawulo yandikiraga Abaefeso n'abasengera ku gice cya gatatu, icyo yabasengeye, yarabasengeye ngo bamenye urukundo rw'Imana, bamenye urukundo rw'Imana mu nguni zose, mu gihagararo ngo nahiye, aravuga ngo ibyo mubimenye, umwuzuro w'Imana ngo waba uri muri we. Kwaguka mu kumenya Imana, kwaguka mu kumenya imiterere yayo. Iyo dusobanukiwe imiterere y'Imana, tukamenya ubuntu bwa, tukamenya urukundo rwayo, tukamenya uko Imana iteye,
bituma imyumvire yacu ihinduka n'imyifato n'imirebere yacu ihinduka. Noneho yavuze ngo kandi ngo mukurire mu kumenya Yesu Kristo umwami wacu n'umukiza. Nta kindi gituma umukristo yaguka ni igihe amenye Yesu, ubuzima bwe akabusanisha n'ubwa Yesu. Ubundi gukura nyako ni ukumenya Yesu. Gukura icyo Bibiliya ivuga, yita gukura icyo Bibiliya ivuga gukura cyane ishimangira ijambo kumenya. Kumenya ibyo wamenye ukisanisha nacyo, ibyo wamenye ukikonforma nacyo. Ibyo tumenya byose bishingiye kuri Yesu. Uwo Yesu ni nawe cyerekezo cyo gukura, ni nawe shusho yo gukura, ni nawe wenyine dukurikiye. Hari icyanditswe kiri mu Baefeso igice cya kane umurongo wa 15. Bibiliya iravuga ngo ahubwo tuvuge ukuri turi mu rukundo, dukurire muri we. Muri byose uwo ni we mutwe, ari we Kristo. Dukurire muri we, muri byose uwo ni we mutwe, ari we Kristo. Kristo ni we rugero. Kristo ni we rugero rushitse rw'ukuri. Ni nawe dukuriramo mu kumumenya, mu kumenya imico ye, mu kumenya ibyo ashaka, mu kumenya n'ibyo atwifuriza. Rero Bibiliya ivuga ku gukura, ibivuga gusobanukirwa Kristo, kumenya imico ye, kumenya ibyo yakundaga, akaba ari natwe twisanisha nabyo tubifashijwemo n'imbaraga z'umwuka we. Hari abantu benshi rero dushobora gutekereza ko twakurira hanze ya Yesu. Yesu niwe uye tumumenye turakura, kandi niyo dukuze dukurira muri we. Dukurira mu buntu, kandi ubwo buntu ni Yesu. Nta gukura ngo urute Yesu. Nayo mpamvu twavuze ngo Yesu Kristo ubwe niwe cyerekezo cy'ubukure. Niwe udakura uzakura akagera mu rwego rushimishije, nuko azaba ageze ku rugero rushitse rw'igihagararo cya Kristo. Abakolosayi igice cya mbere umurongo wa 10, Bibiliya iravuga ngo mugende nk'uko bikwiriye ab'umwami, mumunezeza muri byose, mwere imbuto z'imirimo myiza yose, kandi mwunguke kumenya Imana. Kunguka, buriya gukura ni ukunguka ubumenyi bw'Imana. Hari abantu benshi baza bavuga ngo Imana ngo ntiyigwa, ariko Imana irihishura, ikiyerekana, abantu bakiga ibyayo, bakabimenya, bakabihishurirwa, bakabigenderamo. Umuntu wese rero arategerezwa ukunguka buri munsi ku by'Imana, kuko ntibiheka. Umuntu utekereza kuko yagezeyo afite ikibazo cyo kumenya kuko Imana ifite imipaka, mwunguke kumenya Imana.
turebe kandi mu Batesalonike wa kabiri igice cya mbere umurongo wa gatatu umva icyo Bibiliya itubwira hejuru yo gukura igice cya mbere umurongo wa gatatu Batesalonike wa kabiri Bibiliya ivuga ngo dukwiriye kubashimira Imana iteka bene data kuko bikwiriye kuko kwizera kwanyu kugwira cyane n'urukundo n'urukundo rw'umuntu wese muri mwe mukundana rugasaga gukura no gukura mu kwizera mu byo twizera no kwiyongera no kugwira Pawulo yabwiye Abatesalonike arababwira ngo kwizera kwanyu kuragwira cyane kuriyongera cyane iby'Imana rero ni ibintu bifite ubuzima bifite ubugingo bishobora kugereranywa n'ibindi byose bimera iyo bifite intunga bugingo byiyongera kwizera kurakura ikiyongera kukaba kwizera kose urukundo rurakura rero dukura mu kumenya Yesu tugakura mu ndangagaciro z'Imana tugakura mu kumenya Imana yacu tugakura twagoka mu mitekerereze tukakomeza duhinduka basha ku bwa Yesu Kristo iyo imitekerereze ihindutse igahindurwa tukatekereza nka Yesu Kristo haba habayeho gukura icyo ni ikintu kidaheka twebwe muri nosi turavuka tugakura tukageraho turekera gukura ariko mu by'Imana ntaho umuntu agarukira ahora akura kwizera kugakura urukundo rugakura ibintu byose bigakomeza byiyongera Abakorosayi igice cya gatatu umurongo wa cumi Bibiliya izivuga ngo mukambara umuntu mushya uhindurwa mushya kugira ngo agire ubwenge kandi ase n'ishusho y'Imana mu bwenge bwacu niho hakizwa niho hahinduka niho Imana ikorana nabwo hakomeza hahinduka hakomeza hahinduka hasa n'ishusho y'Imana buriya ntidusa n'Imana physically ahubwo dusa n'Imana mu bwenge mu mitekerereze mu muntu w'imbere umuntu upambaye kandi uwo ni Yesu waduhinduye bene data Bibiliya ifite byinshi ivuga hejuru yo gukura itwereka uko dukura ikatubwira ibidukuza ibyo tumaze kuvuga hano Bibiliya itubwira ko dukura mu kumenya Yesu tugakurira mu buntu bw'Imana tugakurira mu ndangagaciro z'Imana ibyo rero nibyo bidukuza ibyo nibyo bituma tuba abantu bakuze icyanyuma twareba muri Petero wa kabiri igice cya mbere umurongo wa munani Bibiliya iravuga ngo kuko ibyo niba muri mwe bikababwiramo bizatuma mutaba abanyagute cyangwa ingumba mu byo kumenya umwami wacu Yesu Kristo bizatuma mutaba abanyagute cyangwa ingumba ingumba uzo kumenya umwami wacu Yesu Kristo turakomeje n'ijambo rya kabiri ijambo rya kabiri rivuga hejuru y'ibyo umuntu agomba gukora kugira ngo akure mu mwuka turashingira kuri Petero wa kabiri igice ni cya mbere 15 kugeza
murongo wa munani hari ibintu bigera ku munani Petero yahishuriwe n'umwuka wera yanditse aravuga ngo ibyo bintu nibigwira muri mwe mukaba mubifite muzaba muri abantu bakuze mbere atarabivuga yaravuze ngo imbaraga z'ubumana zatugabiye ibintu zose bizana ubugingo bituma tugira kamere y'Imana yavuze ko twahawe imbaraga ziduhesha ubugingo twahawe imbaraga n'ibintu byose bikenewe kugira ngo tugire kamere y'Imana ibyo byose Imana yarabirangije mu yandi magambo Imana yakoze uruhare rwayo kugira ngo abantu nabo bafatikanye n'ibyo Imana yakoze bagere ku ntego y'ubukire Imana ntabwo ikuza abantu cyangwa abantu ntibakura badafatikanyije n'ubuntu bw'Imana n'ibyo Imana yatanze niyo mpamvu ku murongo wa